Ndabasuhuje mwese mukomeza mukurikira Ubuki TV. Hari hashize igihe tutabonana ariko nagarutse. Ikaze rero mwongere mukurikire Ubuki TV, mukomeza kubona ibiganiro byiza tubafitiye. Muribuka ko mu gice cya mbere cy'inkuru ya Juliet na Romeo, urukundo rwari rwageze ku kuba bashyingirwa ariko bakaba batarigeze batahana. Dore impamvu yatumye rero badatahana. Kanda like ukomeze udukurikire. Juliet na Romeo bamaze gusezeranywa bagiye ahitaruye baraganira. Nta gihe kinini giciyemo, nurse yahise aza kureba Juliet, aramubwira ngo batahe hati ibintu bitaza kuba bibi. Juliet na Romeo batandukanye batyo, umwe ataha iwabo n'undi ataha iwabo. Nyuma yo gushyingirwa rwihishwa, mubyara wa Juliet witwa Tibert yohereje ikibazo kuri Romeo ngo bahangane. Romeo ariko yanga kurwana nawe. Ibyo byarakaje inshuti ya Romeo yitwa Mercutio, ahita arwana na Tibert. Mercutio yaje kwicwa kubw'impanuka. Mu gihe Romeo yari ahageze kugira ngo bahagarike, nawe yahise abona uburyo Mercutio yishwe. Ahita ashakisha Tibert, nawe aramwica. Romeo ahita akora irindi kosa ryo kwica umwe mu Bacapulet. Bimenyekanye ko Romeo yishe Tibert, yahise afatirwa umwanzuro wo kwirukanwa mu mujyi burundu. Juliet amenya ibyo ngibyo yarababaye cyane, gusa yumva ko Romeo atakwica abishaka, ahubwo hari impamvu yabimuteye. Ako kanya nta gihe kinini gishize, nta kubitekereza kunini kumubayeho, yahise amubabarira mu mutima we. Niko kubwira umurezi we nurse kumuzanira Romeo iwabo rwihishwa. Ibyo nurse yarabikoze, amuzanira Romeo we, bamarana ijoro ryose bari kumwe. Bukeye Juliet mu gahinda kenshi asezera Romeo, ni mu kababaro kenshi agira ati: "Icyampa amerekeza agahindukira Romeo wanjye nkongera nkakubona." Umunsi ababyeyi ba Juliet baje kumwumvisha ko agomba gushyingiranwa na Count Paris wo mu bakire bahuje, ariko Juliet aranangira, ararira, arabyanga karahava. Juliet yagiye kugisha inama padiri, aramubwira ati: "Nyakubahwa Lawrence, aho gushyingirwa na Paris napfa ubuzima bwanjye bukarangira." Padiri yumvishe Juliet, niko guhita bapanga umutwe wo kwica ubukwe bwe na Paris. Ako kanya yahaye Juliet umuti wabasha kumusinziriza nk'uwapfuye. Muri iryo joro Padiri Lawrence yohereje ubutumwa kuri Romeo amumenyesha ibiraza kuba kuri Juliet byose. Gusa byabaye iby'ubusa, kuko intumwa yageze mu nzira ihura n'umuntu urwaje umwana kubw'icyorezo cyari cyateye mu mujyi. Uwo muntu asaba intumwa kumukiriza umwana. Intumwa ibibonye ifata umwanzuro wo gukiza umwana, ubundi ikomeza urugendo nyuma. Ku rundi ruhande, bukeye byari ibyishimo ku babyeyi ba Juliet ndetse n'ugiye gushyingiranwa nawe Paris. Bakiri mu byishimo, nurse yagiye kureba Juliet yibaza icyatumye atabyuka kare, atungurwa n'uko Juliet atabyutse. Abona atari ugusinzira bisanzwe, niko kuva mu cyumba atabaza. Mu gihe gito inkuru mbi itaha mu muryango wo mu bwoko bw'Abacapulet Juliet akomokamo, ndetse ikwira n'umujyi wose. Ni mu gihe watumye Flora Lawrence wari ukiri kuvura umwana atari yagasoza ubutumwa kuri Romeo. Muri icyo gihe kandi Romeo aho yari yihishe yahise yumva umugaragu we avuga ku by'inkuru ya Juliet y'uko yapfuye. Mu gahinda kenshi no mu mubabaro, Romeo yahise asohoka ajya kugura uburozi, ariruka asubira mu mujyi ajya kureba aho Juliet ari. Romeo yamugezeho mu gihe Lawrence yari hamwe n'abandi hanze aho. Romeo akimukubita amaso ararira, yicara iruhande rwe, aramusezera, afata umwanzuro nawe wo kunywa uburozi. Uburozi yarabufashe arabunywa. Akibunywa, Juliet nawe yari ari gukanguka kuko imiti bari bamuhaye imusinziriza nk'uwapfuye yari imaze kumushiramo. Mu kuzanzamuka kwa Juliette, nawe yabonye Romeo arembye ari iruhande rwe. Arebye ku ruhande, abona ko Romeo yanyweye uburozi bwica vuba. Romeo yari atarapfa neza. Juliette amusaba ko atamusiga kubw'urukundo amukunda, ariko ibyo byose byari iby'ubusa, kuko n'ubundi urukundo rwe rwari ruri mu marembera. Juliette yahise abona inkota iri mu rwubati rwa Romeo, arayifata, nawe arayisogota, barapfana, urukundo rwabo rushiriraho. Ubwoko bwo kwa Juliette na Romeo bwongeye guhuzwa n'urukundo rw'abatakiriho, bagira bati: "Nibyo koko, urukundo ruruta byose, nta mpamvu yo gukimbirana kubera ubwoko." Reka mbibutse ko iyi nkuru yanditswe na William Shakespeare. Iki cyari igice cya kabiri. Utanze ababwira no ku buzima bw'uyu mwanditsi udasanzwe William Shakespeare. Mukomeze gukurikira ibiganiro bitandukanye by'Ubuki TV.